gitondo imirwano irakomeje kuko kugeza magenga ya irikura mu birometro 20 uvuye mu mujyi wa Goma. Reka twongere tubasuze inshuti bavandi mwese mudema kuba natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa kane ni ku itariki ya 8 Gashyantare 2024, aho tugiye kugaruka ku makuru akomeye ndetse agezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba mu mirwano ikomeye ikomeje muri iki gitondo hagati ya Ventura ndetse na FRDC. Iro ni kwanirikwa mu buryo budasanzwe kuko M23 ikomeje gusatira umujyi wa Goma nyuma yuko kandi bimaze igihe bigaragara ko M23 yamaze kubona ko itagomba kwihanganira FARDC maze igihe ibagabaho igitero. Ku murongo wa telefone turi kumwe n'imboni yacu Bwana Kawaya, aho agiye kutwinjiza ku kibuga cy'imirwano akatubwira uko byifashe ku mirongo y'imbere. Bwana Kawaya, wongeye waramutse neza. Ego mwaramutse. Yego, wari umaze kumpa ubutumwa urambwira uti mu ntera ntuvuye Goma rwambikanye hagati ya Ventura ndetse na FARDC kugeza kuri isaha ya saa tatu isaha dufite i Kigali mu Rwanda, ku mirongo y'imbere y'urugamba byifashe gute? Bose kugeza magenga nuko ibintu byafashe indi ntera noneho muri santire ya Buhumba hafi ya za Kibumba, kuko kugeza magenga ya n'imirwano riga yatangiye mu mukira mu gitondo kuva saa 11, aho kugeza magenga n'ubundi rusaku rw'amasasu bikomeje kunarwumvikanira mu mujyi wa Goma, aho bikomeje kunarigaragara ko bamwe mu baturage batuye mu mujyi wa Goma bisa n'aho byababangamiye ndetse ku basanzwe bajya mu masoko agiye atandukanye barasa n'abahangayikishijwe n'ibyo bakomeje kugenda bumva bitewe n'urusaku rw'amasasu n'ubundi bikomeje kunarubera muri kariya gace hafi ya za Buhumba, kuko kugeza magenga ya uriya muhanda wa Goma ndetse na Kibumba kugeza magenga abaturage barimo gutinya kuzamukamo bitewe no kuba mu by'ukuri bakomeje kwindavugira amasasu. Yego Bwana Kawaya, imirwano iri kubera mu ntera ingana gute uvuye mu mujyi wa Goma? Yego, muri aka gace wambwiye uti ni muri lokalite ya Rwibiranga muri groupema ya Buhumba muri teritwari ya Nyiragongo, ubundi uduhayido n'ido ninde watangiye kugaba ibitero? Se M23 yagabye igitero cyangwa ni FARDC byatangiye gute duhido n'ido? Ni FARDC atangiye kugenda igaba ibitero, kuko ku mugoroba nibwo nababwiye ko mu by'ukuri bikomeje kugenda bigaragara ko mu by'ukuri leta ya Kinshasa isa naho kuri ubu ngubu yakoresheje indege za drone ndetse na CH-4 mu mujyi wa Sakishaka kugira ngo barebe ko bakurukanamo umutwe w'inyeshyamba wa M23. Byarangiye bidakunze rero bahita bacurikira muri Nyiragongo. Bacurikiye muri Nyiragongo, muzi neza ko ubu twavuganaga n'ubundi mbagezaho update zihari mu mujyi wa Goma ndetse no mu mujyi wa Sake ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Muzi neza ko nababwiraga ko n'ubundi muri Kibumba by'umwihariko muri teritwari ya Nyiragongo havugiraga n'ubundi amabombe. N'ubundi izo ndege neza sinaho zimukiye, ndetse naho zitangira kugira n'ubundi zibinsha amabombe n'ubundi ku irengero rya M23 biherereye hari za Kanyamahoro yewe uze ndetse no kwa Bamaoriva kugeza magingo ayo n'ubundi muri urukerera n'ubundi habyutse n'ubundi havugira amabombe. Bikomeje kubona bigaragara ko n'ubundi abaturage bakomeje kugenda bavayo bahetse ibyabo n'ubundi berekeza mu mujyi wa Goma. Yego, abaturage bakomeje kugenda bahunga berekeza i Goma, mu by'ukuri kugeza ubungubu bizaba bigana he? Ese mu masaha make dushobora kumva M23 akomeje kugana imbere yerekeza i Goma, cyangwa kugeza ubungubu wenda M23 yabigiye kunyuzaho akanyafe FARDC yarangiza igasubira inyuma? Umwuka uhari cyangwa se amakuru wamenye kuri iyi mirwano izindutse byifashe bite? Umwuka uhari nuko n'ubundi M23 yiteguye kugeza akanyafu FARDC, n'ubundi ntabwo yiteguye gusubira inyuma, ahubwo noneho irashaka n'ubundi gukomeza ikajya imbere n'ubundi igafata umujyi wa Goma nk'uko biratabisimwa n'ubundi perezida w'M23 n'ubundi yabitangaje ko icyo araje inshinga ari gufata iriya mijyi ukwezi, ndavuga umujyi wa Sake n'umujyi wa Goma. Umujyi wa Sake wo byararangiye kuba amaze kugira mu maboko yabo, ahubwo undi mujyi basigaje n'umujyi wa Goma. Kuba rero imirwano n'ubundi yimukiye muri Nyiragongo, kandi muzi neza ko muri Nyiragongo ho hari hasa naho hari hamaze iminsi hari agahenge, nta mirwano n'ubundi iharangwa. Mu by'ukuri rero kuba n'ubundi yimukiye muri Nyiragongo, icyo iraza gusiga iyi mirwano nuko irarangira n'ubundi n'umujyi wa Goma ufashe. Yego, kugeza ubu ngubu wambwiye uti impunzi zikomeje kugenda ziyongera, bari guhunga kuri ubu ngubu ibice byo muri Kibumba na Buhumba bari kwerekeza Bwana Kawaya? Ubundi nabo bari kwerekeza mu mujyi wa Goma, nabo bari kwerekeza mu mujyi wa Goma, kuko urebye yewe urujya n'uruza ni rwinshi yewe, haba amamoto haba
y'abaturaturo n'ubundi akozwe mu mbaho n'ubundi asanzwe aheka ibirayi kugeza amaginga ya n'iy'abaturage n'ubundi bapakinyeho imyenda yabo ndetse n'abamatera aho bigaragara ko kuri ubu ngubu bari guhunga ari benshi cyane kugeza amaginga n'ubundi ari nk'umwana mbonye ahetse imyenda ye ndetse n'amatera ahetse n'ihene ku bitugu ibyo ngibyo rwose byambabaje cyane kubona umwana w'imyaka 12 atangira ibikorwa by'ubuhungiro mbese birasa nabi bikomeje kugenda byobabaza abantu benshi cyane ariko ngo akaje karemerwa kandi nta n'ukundi kuntu byagenda n'ubundi nibahunge kugira ngo barebe ko n'ubundi bakiza amagara yabo ndetse n'ubuzima bwabo gusa ariko igihari kandi kinategerejwe na benshi nuko mu by'ukuri abaturage kugeza amagingo batuye mu mujyi wa Goma bategerezanyije neza ibyishimo bikomeye cyane byo kuba intare zasaramwe n'ubundi zagenda zikaba zafata umujyi wa Goma maze akarengane kakomeje kugenda kaharangwa n'imitwe yitwaje intwaro kagasana n'ubundi kahagarara muri uriya mujyi wa Goma nk'uko byari bisanzwe n'ubundi bimeze kuko n'ubundi byagaragaraga ko aba wazarende yewe ndetse n'indi mitwe yindi kandi muzi neza ko wazarende n'ubundi isanzwe ibarizwamo FDR yasize ko za jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri Mata 1994 yo kongeramo za Mayemaye za Nyatura ndetse na za Kodeko kugeza magingo n'ubundi nuko bagendaga barangwa n'ibikorwa by'urugomo rero mu by'ukuri kuba basaga n'ubundi batuye mu mujyi wa Goma bakomeje kugenda bifuza ko mu by'ukuri hafatwa na Mventura nuko n'ubundi ibyo byose byaranya n'ubundi bihagaze ariko andi makuru n'ubundi namenye nuko mu mujyi nuko umujyi amatwi y'inyishamba mu Mventura ukimara gufata umujyi wa Sake mu by'ukuri ingabo ngo za leta zahise zisa naho zihungira mu mujyi wa Goma maze leta ziyambura impuzankano ya Congo bambara imyenda isanzwe kuko ngo bahise babona ko urugamba none rugiye gusa naho rubakomerana bamwe bakavuga ko n'ubundi batabona ubushobozi bwo kubageza i Bukavu ngo bahunge abenshi bahise batangira gukuramo imyenda ya ingereta ya Congo bayijugunya ku mihanda biyambarira imyenda isanzwe yego ariko nubwo bimeze gutyo amakuru araravuga ko nubundi hari ibindi bice bizasake bigenzurwa na FARDC aho rero kugeza ubu na Bwana Bertrand Bisimwawe yamaze kwemeza ko opposition zose za FARDC zari zirinze umujyi wa Sake FARDC yamaze kwirukanwamo ngira ngo twakomeza na makuru tukajya kuri iyi nkuru iri kugarukaho cyane aho guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yashyize hanze itangazo ryamagana ibisasu biri guterwa mu mujyi wa Goma bikaba rero bishinjwa ko biraswa na M23 ni itangazo ryasohotse nyuma y'uko imirwano ikomeje kubica bigacika mu marembo cyangwa se mu ntera nto winjira Goma mu ntara kivuye amajyaruguru aho M23 ikomeje gusatira ibi bice kandi kabiri kwambura ihuriro ry'ingabo za leta uduce twinshi twegereye umujyi wa Goma ndetse kuri ubu bikaba bitangazwa ko muri grupo ma ya Kamuhonza ibintu bitoroshye ni mu gihe kandi imirwano hagati y'ingabo za M23 ndetse n'ihuriro ry'ingabo zigwana ku ruhande rwa leta kuri ubu bikomeje kugaragara ko yafashe indi ntera amakuru yatanzwe mugoroba w'ejo yavugaga ko nta muturage n'umwe ukibarizwa isake ko ahubwo muri iyi centre hakomeje kugenda hagaragaramo urujya n'uruza rw'abasirikare ba FARDC ndetse na SADC bari guhunga ubwo rero imirwano yari irimo iba mu misozi imiremire yunamiye Sake hari ibisasu biremereye bivugwa ko bizatewe Goma aho rero byemezwa ko biri kugwa muri karitsiye ya Mugunga ubutegetsi bwa Kinshasa bukaba buri gushinja M23 kuba ariyo ibiri inyuma ibi rero bikaba byaranatumye guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo isohora itangazo yamagana M23 aho leta ya Kongo ivuga ko ifite impu abaturage kandi ko hari ibitero zibasira abaturage bikaba bihonyora uburenganzira bwabo iri tangazo rya guverinoma ya Perezida Tshisekedi rikavuga ko bagikomeje gahunda y'ibiganiro za Nairobi n'i Rwanda no guhagarika imirwano hagamijwe kwambura imbunda imitwe yitwaje intwari imwe y'Uventura nk'uko iryo tangazo ribivuga ritangazo kandi rikomeza rivuga ko leta ya Kongo ikomeje guhamagarira abaturage gutekana no kuba maso ndetse guverinoma ikizeza abaturage ko ingabo z'igihugu zikomeje kubarenganura no kubarwanaho no kurengera ubusugire bw'igihugu bityo ko bakabasaba abaturage gukorana byafi n'igisirikare muri iryo tangazo rya leta ya Kinshasa bavuga ko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zagaruye ituze mu bice bitandukanye
bakoranye gusa makuru akomeje kugenda avuga ko kugeza ubu impande zombi zikomeje guhangana ndetse M23 ikomeje gusatira umuji wa Goma nkuko umaze kubitubwira bagana Kawaya. Mu by'ukuri kugeza ubu ngubu abaturage bari kuvuga iki kuri leta ya Kinshasa yanze ibiganiro ndetse kuri ubu ngubu nkaba nanavuga ko cyangwa se nkanahamya ko yatsinzwe urugamba mu gihe yanze ko baganira ibibazo bikarangira mu mahoro. Bo mu by'ukuri kugeza amaginga ya abaturage batuye mu mujyi wa Goma abenshi ndetse no kwa cyangwa n'ubundi nubwo bahunze imirwano bari batuye mu mujyi wa Sake barasa naho bishimiye cyane ko M23 nayo ikomeje kugenda itsinda urugamba. Bamwe impamvu nabyita ko impamvu ngo bishimye cyane mu by'ukuri ni uko leta ya Kinshasa yanze inzira y'ibiganiro ikayoboka inzira y'intambara, kandi mu by'ukuri niyo nzira y'intambara ikaba isanzwe kumenya ko bigaragara ko n'ubundi itayishoboye isa nayo ikomeje kugenda itsindwa na M23 bakavuga ko bagahamya ko n'ubundi M23 bashaka ko n'ubundi igomba gufata ibice byose maze leta ya Kinshasa igasa naho ikorwa n'ikimwaro bitewe n'uko ibyo yari yiringiye babona ko n'ubundi bitazigera bishoboka. Rero niyo mpamvu batoye kugeza amaginga ya benshi barasa naho bishimiye cyane M23 bakavuga ko n'ubundi ubutegetsi bw'i Kinshasa bugiye kumwaka. Yego bwana Kawaya, birumvikana ni igisasu cyaguye mu bice bituwemo n'abaturage ndetse umaze kutubwira ko bizatiye ubwoba bamwe mu bahatuye. Ubundi kuri ngubu biratangazwa ko cyaba cyarashwe nande? Kugeza amaginga yabikomeje kwenda bivuga ko ari M23, ariko n'ubushize muzi neza ko icyarashwe n'ubundi bari batangaje ko ari M23 birangira biza kumenyekana ko n'ubundi ari ingabo za leta n'ubundi zakirashe. Ubwo rero kugeza amaginga n'ubundi tuzaza kugenda dukomeza kugenda dukurikirana ayo makuru tumenye ngo cyakomotse mu birindiro bya M23 cyangwa se mu ngabo za leta. Ariko igihari rwose bwana munyamakuru ni uko abaturage kuri ubu ngubu bagize igishyaka gikomeye cyane, aho kuri ubu ngubu mbese basa naho bakomeje kwenda n'ubundi bahungira aha mu mujyi wa Goma n'ubundi rwagati. Kugeza amaginga n'ubundi urujya n'uruza rwabaye rwinshi cyane hafi ya za Terminise ukazano za Birere werekera ku mupaka n'ubundi wa La Corniche ndetse na Petite Barriere. Yego kubirebana Bwana Kawaya, nabavuga ko M23 yaba yariyo yarashe icyo gisasu ni bande? Ese barabivuga bashingiye kuki? Mbo impamvu bashingira ko ari M23 n'ubundi yaba yarashe icyo gisasu nuko M23 iri bugufiya cyane kuba yakwinjira mu mujyi wa Sake. Bakavuga ko n'ubundi urebye isa naho n'ubundi usubiye inyuma urebye ibice bya icyo gisasu cyakomotsemo ni hafi cyane n'ubundi y'umujyi wa Sake. Mbo rero bagahamya ko mbyo kuri icyo gisasu gishobora kuba cyatewe n'umutwe w'inyeshyamba M23, ariko kugeza amaginga ntabwo twe twamenya u Rwanda mu by'ukuri rwohereje icyo gisasu. Yego Kawaya, kuri ubu biri gutangazwa ko M23 wo muri iki gitondo yagabwe ibitero n'itsinda rya leta, ndetse biratangazwa ko IFC M23 kuri ubu ngubu birukanye aba basirikare ba FARDC mu bice byinshi byegereye Sake. Mu by'ukuri hari na bamwe batangiye kuvuga ko M23 ishobora kuba yafashe Sake nyuma y'uko abasirikare bari muri uyu mujyi batangiye guhunga. Ubundi mu by'ukuri Bwana Kawaya, nk'umuntu ukurikiranira hafi biri kuba, ukuri guhari ni ukuhese M23 ni ibihe bice yaba yamaze gufata? Bo kugeza amaginga ya nta gake n'ubundi M23 yari yafata, ariko biravuga ko kumirwana n'ubundi byabyutse ibera muri Shasha. Aho kugeza amaginga ya biravugwa ko n'ubundi isaha ku isaha M23 n'ubundi yahita yinjira mu mujyi wa Sake, kuko mu by'ukuri bikomeje kuna bigaragara ko abaturage baba batuye mu mujyi wa Sake abenshi barasa naho n'ubundi bakomeje kugenda bahungira mu mujyi wa Goma, kuko n'ubundi bikomeje kuna bigaragara ko n'ubundi amasasu ari gusa navugira n'ubundi bugufiye cyane. Yewe nimvuga ngo cyane mwumve ko ari cyane, kuko kuri ubu ngubu aho imirwano iri kubera mbese ni hafi cyane y'umujyi wa Sake. Kugeza amaginga n'ubundi niyo mpamvu abaturage bakomeje kugenda bahunga, kuko n'ubundi harimo twaganiriye utashatse ko amazina ye atangazwa avuga ko mu by'ukuri adashaka kuguma mu mujyi wa Sake. Akomeje kugenda n'ubundi havugira amasasu agiye atandukanye kugira ngo abana bibo bataza guhura n'ikibazo cy'umutima. Kugeza amaginga n'ubundi yahungiye mu mujyi wa Goma kugira ngo arebe ko mu by'ukuri yabona amahoro. Gusa icyo nukibabaje ni uko kugeza amaginga yahungiye mu mujyi wa Goma akaba ahageze n'ubundi agatahumvikana n'ubundi icyo gisasu cyaguye mu Gunga, kandi mu by'ukuri i Mugunga ni hafi cyane n'ubundi ni mu nkengero
z'umugi wa Goma zikomeje n'ubundi bivugwa ko n'ubundi ushobora kwisanga umugi wa Goma n'ubundi abagwanyi bari mu Petro nabo bagwinjiyemo. Yego, nubwo warutubwiye uti M23 ibice nta bice yafashe muri ako gace kegeresake, ariko hari ibindi bice n'ubundi byo byamaze kwemezwa ko bizigarura na M23 birima yitwa Nturo na Shema Dimba. Aha M23 amaze kwigarurira bgana kabaye kugeza ubu ngubu kuba abaturage bari batuye Marehe, Nenero, Nturo, Karuba bari gutabarwa n'intare zisarambwe. Ibi byo abaturage bavugaho iki se babona ari iki byabyara bamariye nyuma yuko bibaye? Mbo nyuma yuko bibaye biragaragara ko mu byukuri duce mu Petro n'ubundi yakomeje kugenda ifata akenshi biba nyineza n'abaturage, aho abaturage n'ubundi usanga babyina intsinzi bifuza ko aho usanga abaturage n'ubundi bavuga ko bifuza ko mu Petro n'ubundi itabasiga bakomeza bakagenda n'ubundi bakabana nayo. Abenshi bakomeza kugenda n'ubundi bagaragaza imbogamizi zigiye zitandukanye, bavuga ko mu byukuri kuba M23 isa naho ije biraza gutuma n'ubundi babaho mu mahoro n'umutekano nk'uko bakomeje kugenda babyifuza, dore ko wasangaga mu bice n'ubundi byagendaga biyurwa n'ingabo za leta, bagendaga n'ubundi bahohotera abaturage bakabakorera ibikorwa by'ubugomo, yewe hakaba havamo ukwicwa bazira ibyo batunze cyangwa se bakazira uko bavutse, yewe bakaba bazira n'ururimi bavuga. Kugeza magenga rero kuri ubu ngubu batona batangiye kugenda babyina intsinzi ikomeye cyane kuba mu by'ukuri M23 yigaruriye biriya bice. Yego, M23 yashyize imbere kuvuga uti kudatabara umuntu uri mu kaga ni cya gikomeye. Kugeza ubu ngubu M23 yabigezeho urugendo rwo gutabara abaturage bose ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari mu byago bikomeye ndetse bari gukorerwa n'ihohoterwa. Mbo kugeza magingo aya M23 rwose nibakomeze basenge kandi bihanganye, ndavuga abaturage n'ubundi basenge intare za sarambi kuko n'ubundi ziri bugufiya cyane kuza gukiriza abahuye n'akaga ndetse no kuba bagenda bagacyura bamwe mu nshuti n'abavandimwe, ndavuga zimwe mu mpunzi ziza ishyanga ziza mu bihugu n'ubundi bigiye bitandukanye bakaba bagaruka mu miryango yabo, yewe bakaba bagaruka no mu mitungo yabo bagiye basiga mu gihe n'ubundi gishize gisaga hafi imyaka igera muri 20. Yego, ni imyaka igera kuri 20 bagana kawaya. Kugeza ubu ngubu niba amakuru ari kuvuga ko mu gace ka Sake hari bamwe mu basirikare ba FARDC barimo bahunga, kubijyanye n'abazarenzo bo ubu bamerewe bate? Ese nta baturage baba bari kubigenderamo? Mbo kubijyanye n'abawazarendo n'ubundi ni ibisanzwe kuko usanga akenshi bakomeza kugenda n'ubundi bakora ibikorwa by'ubugizi bwa nabi n'ubundi basa naho bagenda bahohotera abaturage kugeza magingo n'ubundi abaturage nuko bakomeje kugenda batabariza amahanga ndetse bakanatabariza leta y'Kinshasa kugeza magingo n'ubundi ntabikorwa n'ubundi bigeze bagaragaza ko mu by'ukuri badashyigikiye ibikorwa by'abawazarendo, ahubwo usanga n'ubundi leta y'Kinshasa ibita abacunguzi kuri ubu ngubu muzi neza ko biyise n'ubundi abakunda igihugu kugeza magingo aya aho bakomeje kugenda n'ubundi basa naho babuza amahoro n'umutekano abaturage n'ubundi batuye mu bice bigiye bitandukanye. Yego, kugeza ubu ngubu M23 biri gutangazwa ndetse byamaze kwemezwa, yaba binyuze kuri Lawrence Kanyuka, byaba binyuze kuri Bertrand Bisimwako agasozi kayitwa Madimba, intare za sarambwe zamaze kugashingaho ibirindiro bikomeye. Mu by'ukuri aka gace niba uzi imiterere yako kaba kagiye gufasha iki FARDC? M23 yamaze kukigarurira mbo mu by'ukuri uko icyakaraza gufasha M23 no gukomeza kugenda n'ubundi isa naho ikomeza kugenda yigwiza ibice byinshi byayoborwaga n'ingabo za leta, maze kugira ngo umunsi bavugiye bafashe umujyi wa Goma n'umujyi wa Sake, ariko reka ndetse ko nabara umujyi wa Sake kuko n'umujyi saa ku isaha hafatwa na M23 n'ubundi bawinjiramo, reka mvuge ko mu gihe n'ubundi babinjiye mu mujyi wa Goma nta kindi gice na kimwe cyaba gisigayemo ingabo za leta, byabafasha n'ubundi kuba bacungira neza kuba bacungira umutekano abaturage n'ubundi batuye muri biriya bice byose byaba bigiye bitandukanye byari bikomeje kugenda n'ubundi biyoborwa na M23. Yego, urushya n'uruza kuri uyu wa gatatu rwo rwifashe gute bwana kawaya mu gihe bisa nayo imijyi ikomeye navuga ko ikomeje gusumbirizwa na M23? Mbo kugeza magingo aya urebye urujya n'uruza rurasa naho rukumwe mu nkokora na kiriya gisasu kiguye imugonga
kuko kira gitatu kiguya imugunga gisa naho nubundi cyahamuye abanyeshuri bari batuye muri universite ya Goma yitwa Unigom ndetse anagace kitwa La Kwanza House Mugunga kugeza magingo n'abaturiye kuri ubu bari batuye muri santire ya Nzuru Nzuru n'ubundi utari wagira imugunga barasa naho n'ubundi bahangayikishijwe cyane n'icyo gisatsu kugeza magingo ya benshi Yego bwana kabareka dusore zanga tugushimire cyane ubwo ukomeze dushakire nandi makuru ugende tugezeho update by'umwariko kubiri kubera ku mirongo y'imbere y'urugamba mu Rwanda ikazi ikomeje guhuza M23 ndetse na FARDC Murakoze cyane